you uh -huh. yesi ashimwe uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe reka kubera umunsi wo gushingira ubuzima bwawe ku ijambo ry'imana reka mboneho gushimira abantu bose dukomeje gufatanya urugendo gusoma ijambo ry'imana no kubihindura ubuzima navuga ngo rintwari niba warabibayemo ukomeje gusoma ibitabo byose turimo dufatanya ndetse ukarenzaho n'ibindi nk'ukumuka w'imana abigushoboza turangije igitabo cye byakozwe n'intumwa tugiye gutangira urwandiko paul yandikiye abaroma roma ni urwandiko rwiza tuzajishoje ibintu byinshi reka dufatanye kurusoma ubigire ibyawe ubihindure ubuzima uzajya usoma umurongo ku wundi ugenda wumva icyo abibwira ubugingo bwawe ku murongo wa munani w'igice cya mbere cy'urugo handitseho rwanda paul handitse aba roma harambwira ngo iriya mbere mwese mbashimiye imana yanjye muri Yesu kirisito kuko kwizera kwanyu kwamamaye mu isi yose icyo yandakubiyemo muri uyu murongo ni uburyo paul harimo gushimira iritorero ry'i roma avuga ngo kwizera kwabo kwaramamaye mu isi yose cyangwa se ko ahantu henshi nicyo nkwifuriza nawe nuko kwizera kwawe kwa kwamamara kwamamara mvuga se kugira ngo ubikorere kwiyamamarizwe amamaza ubikoreye kugira ngo abantu babimenye ariko niumuraamaza muri kristo n'ubundi bizavuga bigira imvugo amaza muri kristo bigira imvugo yewe no kutamaramaza bigira imvugo ariko ariku buzima bwawe niwe warahaye kristo umutima wawe reka umaaamaze muri kristo kwizera kwawe kwa mama nduvuga ngo ubirundumukiremo mu buryo bwa burundu we kuba umuntu ubibamo byombi ngo ube mu bya kristo wongee ugaruka no mu bitari bya kristo rundumukiramo kwizera kwawe kwa mama ari kwa mu mama, bwami bw'imana ari ku bantu bari bacogoye basubizwamo imbaraga no kwizera kwawe rero ubihindura ibyawe ubihindura ubuzima kuba umuntu uhagaze hagati na hagati ahubwo umaramarize kuba muri kristo neza kwizera kwawe gukomerera mu bigeragezo gukomerera mu ngorane ibintu bishobora kwamamara bigakomeza kwa abandi nabo batangiye urwo rugendo ubuzima bwawe bugahinduka ubuhamya ku bantu benshi cumi na gatandatu urambwira ngo erega ubutumwa bwiza ntibunkoza isoni kuko ari imbaraga y'imana ihesha uwizera wese gukizwa ku umuyuda ukageza ku iki cumi na karindwi ngo kuko muri bwo ari na gukiranuka kuva ku kuimana wishurirwa guhashwa no kwizera kugakomezwa nako nkuko byanditswe ngo ukiranga ukazabeshwaho no kwizera ureka ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni kuko ari imbaraga y'imana ihesha uwizera wese gukizwa rero aya magambo nyarebye muri bibiri ijambo ry'imana arambwira ngo erega kwamamaza ubutumwa bwiza nta go bintera isoni kuko aribwo bubasha imana ikoresha ngo ikize uwemera kristo wese uhereye ku bayahudi ukageza ku bandi ni ukuvuga ngo paul harimo kuvuga ko kwamamaza ubutumwa bwiza bitamukoza isoni igituma utumwa butamukoza isoni ni iki ni uko ari bwo bubasha imana ikoresha ngo ikize uwemera kirisito ni ukuvuga ngo ubutumwa bwiza tuvuga ubutumwa bwiza twumva hirya no hino ni bwo imana ikoresha kugira ngo ikize abizeye kirisito cyangwa se abemeye kirisito rero kuvuga kirisito kumwamamaza kugira icyo tubikora kugira ngo ubutumwa bwiza buvuge ntibikwire kudutera isoni ntibikwire kubigendamo buhoro ntibikwire kuba ibintu dukora tutabyiringiye tutabishyize mu imbaraga zacu zose uku paul yavuze ngo ntabwo bimukoze isoni kandi avuga impamvu bitamukoze isoni ari ukubera ko nibyo imana ikoresha ni ukuvuga ngo ubutumwa bwiza nibwo imana ikoresha kugira ngo ikize abizeye kirisito icyo kintu niba imana ikoresha kugira ngo ikize abantu ntabwo dukwiriye gupfa kugifata uko tubonye dukwiye kugishyiramo imbaraga ubushobozi ubwenge buri kintu cyose imana yaduhaye ku murongo wa cumi na karindwi mu ijambo ry'iimana havuga ngo ubwo butumwa nibwo buhishura uburyo imana iha abantu kuyitunganira babikesha kwemera kw barushaho kumwizera ubutumwa bwiza nanone tuvuga abantu benshi badahaye agaciro nubwo hari abandi bantu babaye agaciro nubwo hari abandi bantu babupfira nubwo hari abandi bantu babutangaho ibyabo ndakwifuriza ko waba muri aba ngaba ngo ubwo butumwa nibwo imana ikoresha guhishyura uburyo imana iha abantu kuyitunganira babikesha kwizera kirisito ni ukuvuga ngo muri ubu butumwa bwiza harimo imbaraga zituma abantu babasha gutunganira imana ijambo ry'imana iyo rigwiriye mu muntu ijambo ry'imana iyo rivuzwe abantu bashobora gukira bakava mu bintu bidatunganye bakagira imbaraga zo gutunganira imana ibyo bintu reyo bikiza byakiza umusinzi byakiza unywara umugi byakiza umusambanyi byakiza umugore mubi n'umugabo mubi byakize umusore n'umukobwa mubi dukwiriye kubishyiramo imbaraga n'ubuzima bwacu bwose ntabwo bikwiriye kudukoza isoni ubigire ubuzima bwawe nange mbigire ubwanje ku murongowa b1e tugomba kuhepfa tubona ngo kuko ubwo abamenya imana batayubahirije nk'imana habe no kuyishima ahubwo bahinduka abibwira ibitagira umumaro maze imitima yabo y'ibirimo arimo icura umwijima biyise abanyabwenge bahinduka abapfu maze ubwiza bw'imana idapfa babuhindura ibishushanyo by'abantu bapfa n'ibiguruka n'iby'ibigenzamaguruane n'iby'bikururuka ni cyo cyatumye imana ibareka ngo bakurikize iby'imitima yabo irarikiye bakore ibiteye isoni bononane imibiri yabo kuko baguraniye ukuri kw'imana gukurikiza ibinyoma bakaramya ibyaremwe bakabikorera kubirutisha imana rurema arishimwa iteka ryose amen ifuza ko baza gusoma iki gice ukitayeho kirimo ubusobanuro bwiza bw'ubuzima bwanone cyangwa se ibibazo byanone duhagazemo iyo tugeze hepfo gato ku mirongo mirongo itatu na kabiri haravugwa nubwo bamenye iteka ry'imana yuko abakora ibisa bityo bakwiriye gupfa uretse kubikora ubwabo gusa bashima n'abandi babikora nusoma kuri iki gice kuva ku murongo wa makumyabiri na kabiri kugeza ku mirongo mirongo itatu na kabiri uraza kubona uburyo abantu banangiye imitima yabo naho gukorera imana rurema bagakorera ibyaremwe cyangwa se bagafata abantu bakabahindura imana ngo byatumye imitima yabo ihinduka akahebwe kugeza ubwo bakoresha imibiri yabo mu buryo butagenwe ahangaha ni handi tubona iteka ricirwa cyangwa se uko iki

ntabwo ari byo umuntu yegereye imana imana yamukiza ni ukuvuga ngo ni ibikorwa bya satani satani arimo kureshesha abantu benshi ndetse harimo n'urubyiruko akabemeza ko ariko baremwe ko ariyo tandase bafite ko ariko imibiri yabo ikoze ariko ntabwo ari byo iyo bize kuba ariko imana yaremye abantu ntabwo imana yari kubiciraho iteka iki gice ni mu gisome ukitayeho uraza gukuramo ubusobanuro buhagije bw'ibibazo isi ifite mu minsi ya none cyangwa bw'ibibazo imiryango yacu ifite mu minsi ya none umurongo a mirono itatu na kabiri uratubwira ngo ikibabaje si uko abo bakora ibyo by'igupfu gusa ni uko ahubwo bakangurira n'abandi kubikora o nugure se kubikora ubwabo gusa bashima n'abandi babikora turebye imbaraga amafaranga atangwa kugira ngo abantu bakangurire abandi bantu ibyaha twabona ko ijambo ry'imana ari ukuri reka dufatanye gusenga dufatanye kuvugisha ukuri dufatanyekuba icyaha gukunda no gusengera abacu baba babihagazemo ariko ukuri tukwite ukuri tukuvuge nk'uko kuri ni ukuvuga ngo satane abishyizemo imbaraga abishyizemo amafaranga kugira ngo akangurire abataramenya ibyo bibi kubibamo ni uruhare rwawe rero wamenye kirisito kugira nawe icyo ubikora guhagarara ukavuga ukuri nk'uko kuri mu ijambo ry'imana abo usengera ukabasengera abo ukunda ukabakunda ariko ntutinye kuba bwiza ukuri kuko ijambo ry'imana ririkirere rirasobanutse ntabwo imana yaciraho iteka ikintu yashatse rero imana ibahumugisha umugisha ubigiremo uruhare uku nguku bashima gutoza abandi bibi nawe ushyiraho umwete wo gutoza abandi ibyiza mu ijambo ry'imana ugira umunsi mwiza ubikora kugama ibimana bugukeneye bigire ibyawe bigiremo uruhare urakoze cyane imana igendane nawe kandi imana igushyigikire